Red Blue JD. Indwara ya hypertension hamwe na Dr Musabende Marcelin. Turasobanukirwa n'ibitera hypertension, ibimenyetso byayo, ingaruka zayo mu gihe itamenyekanye kare cyangwa se uyirwaye ntiyitabweho mu gihe gikwiye nuko yakwirindwa. Ni mukanya ntimujye kure. Dutangira ikiganiro cyacu Dr Musabende Marcelin asobanura indwara ya hypertension n'ibiyitera. Hypertension cyangwa umuvuduko mwinshi w'amaraso cyangwa se blood pressure ni igihe umuvuduko w'amaraso wabaye mwinshi ugereranyije n'ibipimo biri normal cyangwa se byiza. Ikaba rero ari indwara y'imijyana y'amaraso. Ni kuvuga bivuga yuko iyo mijyana y'amaraso iba ifite resistance cyangwa se ikanyaze cyane kurusha uko byakagombye. Hanyuma se yaba iterwa n'iki? Igitera rero hypertension cyangwa se umuvuduko mwinshi w'amaraso, navuga yuko hari ibice bibiri. Igice cya mbere ni igihe ikintu kiyitera kitazwi. Igice cya kabiri ni igihe hari indwara izwi ishobora gutera iyo hypertension. Igice cya mbere rero nicyo kizwi cyane gikunda no kubaho. Igihe nta kintu kizwi cyateye uwo muvuduko mwinshi w'amaraso. Biba mu bantu benshi cyane. Kugera kuri 90% ntabwo uzamenya neza ngo ni igiki cyateye hypertension. Mu kindi gice cya kindi cya kabiri navuga yuko niho hari abantu bakeya. Ari byo twita hypertension secondaire. Hypertension secondaire ni igihe hari indwara izwi irimo gutera hypertension. Navuga ndibuze kugaruka hahandi kuri hypertension iri essentiel cyangwa se ya yindi izanye utamenye ikiyitera. Kuri iri secondaire yo rero ifite ikiyitera, hari indwara zitandukanye zitera. Navuga nko kuba ufite malformation congénitale, navuga niza ndwara umuntu avukana. Hari icyo bita coarctation de l'aorte, ni igihe aorte cyangwa se ni nk'urujyana cyangwa vaisseau nini mu mubiri iba yarabaye coarcté. Navuga yuko ari nko kugabanya, navuga wenda nka ubunini bwaho, ari cyo bita stenosis. Icyo gihe rero bishobora gutuma umuntu agira hypertension. Bishobora no kuba nanone ku impyiko zirwaye umuntu agira hypertension. Ikindi nanone ni indwara twita nka Cushing nayo ni indwara y'abantu babyibushye cyane. Iyo nayo ni indwara itera hypertension. Indwara za hormone, nk'umuntu urwaye umwingo agira hypertension. Indi nanone hari iyo bita hyperaldosteronisme nayo itera hypertension. Nacyo ni ikintu kizwi kitera. Hari ibintu twita risk, hari na cause. Risk rero ni zihe rero zishobora gutera hypertension? Navuga nk'abantu bafite abantu bo muri famille yabo bafite hypertension, akenshi habonekamo n'abandi bazayigira. Ubwo ni ibijyanye na genetique. Abantu babyibushye cyane ni risk. Ni ukuvuga ko umuntu wese ubyibushye ntagira hypertension, ariko umuntu ashobora kuyigira byibushye. Abantu bagira ubuzima buri navuga bwo mu biro babyita vie sédentaire, bituma adakora siporo, nabo n'abantu bakunda kugira hypertension. Ibindi ni kunywa itabi, gufata inzoga nyinshi. Noneho indi riske navuga izwi cyane ni ukubushaje. Hypertension ni indwara yo mu busaza. Izo ni zimwe muri riske navuga, ariko hari ibindi riske nanone zizwi ni nko kuba umuntu afata ya miti iringaniza urubyaro, nayo ni riske. Kuba umuntu atwite, nanone hari umuntu utwite akaba ashobora kugira hypertension, byo bita eclampsia, preeclampsia. So ziratandukanye zigiye zihaba. Izo ni riske muzo navuze. Sigasira ubuzima. Umuntu se yabwirwa n'iki wenda yuko yaba afite hypertension kugira ngo abe yanyaruka no kwa muganga bamusuzume? Nibihe bimenyetso biranga ubwo burwayi? Igitangaje rero hypertension ntabwo igira ibimenyetso byihariye. Bayita navuga ni nk'indwara mu cyongereza bavuga ngo ni silent killer. Ni indwara ishobora kukuzahaza kandi utaramenya ko uyifite. Ibimenyetso byayo rero ntabwo byihariye. Ni nko kumva ufite umutwe
kumva ufite isereri, kumva mu gatuza hakurya gake gake, kumva ufite fatigue, palpitation, navuga ni kumva umutima utera cyane. Urumva indwara nyinshi ibyo bintu zirabitera. Ntabwo rero wavuga ngo hari ikimenyetso kihariye cya hypertension. Wenda iyo umuntu yamaze kuyigira ikamugeza kure, izatera ibimenyetso by'indwara ahubwo zindi, indwara y'impyiko, indwara y'umutima, ugire ibyo bita stroke cyangwa AVC, agatsiko mu mutwe kagacika. Ibyo rero ni ibimenyetso gihe hypertension yageze kure. Navuga yuko atari byo bimenyetso byihariye bya hypertension. Ubwo ikimenyetso nyamukuru cyatuma umuntu ahaguruka akajya kwa muganga ni ikihe? Ese birashoboka yuko umuntu yayisuzumisha nta n'ikimenyetso na kimwe afite? Ahubwo nicyo cy'ingenzi, kubera yuko nkuko nababwiye nta kimenyetso kidasanzwe cyangwa cyihariye cya hypertension, biba ari ngombwa kwisuzumisha kenshi. Ni ukuvuga nk'umuntu mukuru, navuze yuko n'indwara yo mu busaza akenshi abantu benshi bayigira guhera hejuru y'imyaka 55. Hafi aho rero nko guhera mu myaka 45, 50, 55 aba ari byiza kujya kwisuzumisha, bagafata tension arterielle bagapima, ukajya unajyayo regulierement cyangwa se rimwe na rimwe. Byaba byiza wenda ubonye biri normal ugasubirayo nka nyuma y'amezi 3-6, nibwo uzamenya yuko uyifite bitaragera ku gipimo cyo hejuru cyangwa ngo yangize ahandi mu mubiri. Isuzumwa ite? Kuyisuzuma ni hari akamashini bita tensiometre, niko bakoresha. Bisaba yuko bagufata umuvuduko utari stressé, umeze neza, bagapima ku kuboko, bapima kenshi ku maboko yombi, kandi bagasubiramo gatatu. Ibiri byiza cyangwa se igipimo kiri normal, ntabwo ubundi ari cyo kihariye, bishobora kuba byajya hafi aho, ariko ni 120 ariyo tension bita systolique, na diastolique ikabiri byibura 80. Ubwo ni 120 kuri 80. Iyo bitangiye kuba hagati y'120 kugera ku 139, biba bitangiye gutuma wakeka. Biba bivuga yuko ugomba kuzajya wipimisha. Byarenga 140 kandi bagusubiyemo ibipimo inshuro 3, biba ari hypertension. Munsi biba bigomba kuba biri hejuru ya 90, ariyo twita diastole. Ubwo bisobanuye neza, ibiri normal ni 120 kuri 80, byaba biri hagati y'120 kugera 139 kuri 80 kuri 90, ni nkaho ushobora gukeka ko ushobora kuza hypertension. Byaba birenze 140 kuri 90 kandi bisubiyemo gatatu, akaba ari hypertension. Kera twajyaga twumva bavuga yuko ngo hari ahantu umuntu ashobora gukora ku mubiri we, ku mutsi wo ku kuboko cyangwa w'urutoki, ngo akaba yakwisuzuma. Nibyo? Oya, ntabwo ushobora kumenya ko ufite hypertension wikoza ahantu. Ahubwo icyo wamenya wikozeho nuko ni pour cyangwa passe, no kuvuga ngo kumva koko umutima uri gutera cyangwa se uri gutera byihuse. Niyo mpamvu maze nko kwiruka cyangwa hari ikintu cyaguteye ubwoba, wifashe nko ku kuboko urabyumva, ukumva yuko umutima uri gutera cyane. Ariko iriya ntabwo ariyo hypertension, ahubwo babyita tachycardia, umutima urimo gutera cyane cyangwa wihuse. Ubwo iyo utera wihuse, nagira ngo wenda nabyo mu bisobanure biba bimeze bite? Bisaba kubara umutima kuba uri kwihuta, nanone bijyana n'imyaka umuntu afite. Nko mu twana dutoya umutima ubundi urihuta ku buryo dushobora kugera mu munota ko umutima ushobora gutera inshuro zigera ku 160, bikaba biri normal. Ariko ku muntu mukuru ntabwo byakabaye birenga 100, nanone ntibijye munsi ya 60. Ni ukuvuga navuga ko ari ikigeranyo n'interval iri hagati bundi yo kuva kuri 50 cyangwa 80 kugera ku 100. Iyo bitangiye kurenga 100, 110, 120 biba bitangiye kuba bibi. Ariko bitewe nanone n'ikintu navuze yuko niyo wakora exercice, kwihuta cyangwa se ukagira ubwoba,
ushobora kugira tachycardia umutima ukihuta ariko siyo hypertension. sigasira ubuzima sigasira ubuzima. ubwo se yabivurwa igakira? niba se inavurwa igakira mutubwire uko ivurwa. icya mbere ni uko hypertension ubundi ntikira cyane, ya yindi twita hypertension essentielle, ya yindi yizanye ntabwo ivurwa ngo ikire, ahubwo ubu yifite ikaba controle iri muri za limite navuze, ibipimo byiza. Iyo uri kubona ibipimo bimeze neza ni nkaho iba yakize, kuko nta riske, ntabwo bizatuma ingingo navuze bya bindi byo kuzana complication zo ku mutima, zo ku mpyiko, zo mu bwonko, amaso kureba nabi. Ibyo ngibyo ni nkaho biba biri nkaho ari umuntu utayifite. So bivuga ko iri controle, tubyumve neza, ubu kiyifite ariko nta risk ufite zo kurwara indwara ziturukaho. Ariko ukaba utahagarika imiti, kuko kubiri normal ni ukuri gufata ya miti. Hari abantu bajya bafata imiti yagezamo hagati akabona byabaye neza agahagarika, akazagaruka ahubwo yaragize za complication, atareba neza, umutima yaratangiye kurwara umutima, impyiko zarangiritse. Ibyo byose byaravuye kubera yuko hypertension itari control. Ahubwo rero icyiza ni ukuyirinda, kuko hari uburyo bwa bundi navuze bwo kuyirinda, nicyo cy'ingenzi. sigasira ubuzima sigasira ubuzima. ese ingaruka za hypertension ni izihe? Ingaruka rero za hypertension, umuntu ufite hypertension cyangwa se complication ashobora kugira amaso atareba neza. Ni ndi kuvuga muri bimwe muri ibyo. Ashobora kugira ikibazo cy'umutima. Umutima kugira ikibazo cy'umutima ni ukuvuga umutima ukarwara, ukabyimba. Akenshi umutima urabyimba, aribyo bita cardiomyopathy. Ashobora kugira stroke. Stroke ni ukuvuga ngo agatsi ko mu bwonko cyangwa aritere kagacika, cyangwa se kagafunga. Ashobora nanone kugira impyiko zikanga gukora neza, kugera ubwo mbese zisa nkaho zidakora. Ashobora kugira icyo bita angine de poitrine, ari byo bya bindi umuntu agira umutima ukamurya, umuntu akaba ashobora no guhita apfa bitewe n'uko bimeze. Hari abantu bagira n'ikibazo mbese cyo gukora imibonano mpuzabitsina. Hari n'abantu bagira ibibazo nanone by'imitsi, kuribwa imitsi, amaboko, amaguru. hari igihe twumva ngo umuntu yituye hasi, yagenda agayitura hasi arapfa, yaryamye basanga yapfuye. Bene izo mpfu nk'izo zitunguranye byaba bifitanye isano n'ubwo burwayi? Navuga ko bishobora kugirana isano, kuko nk'umuntu ufite hypertension agira icyo bita coronary artery disease, ari nayo ishobora gutuma umuntu aryama ntakanguke. Ntabwo ari cyo cyonyine kibitera, ariko navuga yuko nayo ishobora kuba impamvu umuntu ashobora kuryama ntakanguke, kubera yuko yari afite hypertension ikamutera ikibazo ku mutima. Navuga nk'izo angine de poitrine cyangwa se iyo bita infarctus du myocarde. Ubwo kugira ngo umuntu agere wenda nko kuri urwo rwego rwo kuba yakwitura hasi agapfa, abantu bavuga bati ntacyo yatakaga, ntiyigeze anabimenya, ntiyigeze arwara. Biba bishoboka ko umuntu yayirwara igihe kirekire bikagera kuri urwo rwego atari yabimenya? Cyane rwose. Umuntu ashobora kugira hypertension imyaka myinshi cyane ataragira ikimenyetso, cyangwa se akagira ibimenyetso atitayeho, byane byo kumva afite umutwe, kumva afite mareze, afite akananiro gake gake, kumva umutima uteragura, ntabyiteho. Akabimarana igihe kinini, ishobora kuba umwaka, ishobora kuba imyaka 5 ndetse no kurenza. Za complication navugaga zikaba arizo zituma ahubwo amenya yuko yagize afite hypertension, kugeza nubwo ashobora gupfa yishwe nuko yari yaragize hypertension ntabimenye. sigasira ubuzima sigasira ubuzima. Dusoza nagira ngo mutange inama utatangiranye natwe abashe kugira icyo asigarana mu nama mutanga. Hypertension ni indwara ushobora kubona kurwaye kandi kaba controle igihe uri ku miti, ndetse bikaba birwanya za complication navuze hejuru. Iyo ibonetse kare ugafata imiti
hari ndetse ugahindura ndetse n'ukuntu wasanzwe ubaho, bishobora no kugabanya imiti cyangwa se bikazatuma ugeraho n'aho imiti uyihagarika. Niba utakoraga siporo ugatangira ukayikora, bishobora gutuma imiti ufata iba mike ndetse bikageraho utanakenera imiti. Navuga rero yuko imbaraga nyinshi twazishyira mu kuyirinda, mu kuyirwanya. Navuga kuyirwanya gute? Ibyo navuze ni nko kunywa itabi, kugabanya inzoga, gukora siporo. Hari ibintu utahindura nko kuvuga ngo hari umuntu wo muri famiye yirwaye, ariko nanone wakora siporo, kugabanya ibiro. Navuze yuko kuba ufite obesity ari risque, nabyo guta ibiro ni byiza, ntugaragare yuko ubyibushye cyane. Ni ibyo ngibyo navuga, ndetse kandi nk'abantu bayifite nkaba navuga yuko ntabwo ari indwara mbi iri control, ni indwara ushobora kuba ufite kandi ikaba ishobora kuba nta kibazo yagutera iyo iri control. Inshuti z'ikiganiro Sigasira Ubuzima, mwumvise ko indwara ya hypertension ari indwara itagira ibimenyetso byihariye kandi ikaba yica bucece. Igisumba ibindi ni ukwisuzumisha kenshi mu rwego rwo kumenya uko uhagaze, bityo ukabasha kwirinda. Ku bayirwaye, mwumvise ko ari byiza kwiyitaho no kuyikurikirana buri gihe, kuko bigabanya ibyago byo guhura n'ingaruka zayo zirimo urupfu, guturika kw'agatsi ko mu mutwe n'izindi. Ikindi ni uko iyo wiyitayeho ukayikurikirana, ushobora kubaho igihe kirekire ubana nayo, ukaba wazageraho n'imiti uyihagarika. Munyemerere ikiganiro cyacu cya none tugisubikira ahangaha. Mbashimiye kuba mwaduteze yombi. Red Blue JD. Mirongo 90% ntabwo uzamenya neza ngo ni igiki cyateye hypertension. Mu kindi gice cya kindi cya kabiri navuga yuko niho hari abantu bakeya, ari byo twita hypertension secondaire. Hypertension secondaire ni igihe hari indwara izwi irimo gutera hypertension. Navuga ndibuze kugaruka hahandi kuri normal cyangwa se byiza. Ikaba rero ari indwara y'imijyana y'amaraso. Ni kuvuga bivuga yuko iyo mijyana y'amaraso iba ifite resistance cyangwa se ikanyaze cyane kurusha uko byakagombye. Hanyuma se yaba iterwa n'iki? Igitera rero hypertension cyangwa se umuvuduko mwinshi w'amaraso. Red Blue JD. Indwara ya hypertension hamwe na Dr Musabende Marcelin turasobanukirwa n'ibitera hypertension, ibimenyetso byayo, ingaruka zayo mu gihe itamenyekanye kare cyangwa se uyirwaye ntiyitabweho mu gihe gikwiye, nuko yakwirindwa. Ni mukanya ntimujye kure. Dutangira ikiganiro cyacu Dr Musabende Marcelin asobanura indwara ya hypertension n'ibiyitera. Hypertension cyangwa umuvuduko mwinshi w'amaraso cyangwa se blood pressure ni igihe umuvuduko w'amaraso wabaye mwinshi ugereranyije n'ibipimo biri no. Navuga yuko hari ibice bibiri. Igice cya mbere ni igihe ikintu kiyitera kitazwi. Igice cya kabiri ni igihe hari indwara izwi ishobora gutera iyo hypertension. Igice cya mbere rero nicyo kizwi cyane gikunda no kubaho, igihe nta kintu kizwi cyateye uwo muvuduko mwinshi w'amaraso. Biba mu bantu benshi cyane, kugera kuri